Abanyarwandakazi, inshuti z'ibiganiro byacu kuri Indembe Polyclinic, nk'uko mukunda gukurikirana ibiganiro byacu bishingiye cyane cyane ku buvuzi, ku ndwara tuvura, ku miti dushoboye gutanga, uburyo ki tuyitanga n'aho tuyikura. Uyu munsi turagaruka ku kiganiro cyiza cyane abantu bahora batubaza ko twakibashyiriraho bakamenya icyo ari cyo, ibintu uko byitwa n'impamvu zabyo n'aho bituruka. Hari icyitwa amajini. Rero jini cyangwa se amajini, turashaka kumenya inkomoko yayo, uko abaho, aho aba, uburyo ki avurwa. Twe turayavura, dufite imiti ivura ibijyanye n'amajini, ibijyanye n'amashitani, ibijyanye na za karande, ibijyanye n'amarozi, yaba ayo umuntu atambuka cyangwa se ayo bamwoherereza. Byaba ngombwa umuntu yaba arugwa tukaba twamuha umuti utuma umuroga ibyamurogaruye bifata. Ubwo rero turagaruka, ese amajini ni iki? Amajini ni ibiremwa by'umwuka byaremwe nk'uko umuntu yaremwe, nk'uko abamarayika baremwe, nk'uko inyamaswa zaremwe, byaremwe nk'uko ibimera byaremwe, nk'uko amazi yaremwe, nk'uko n'umuriro waremwe n'Imana. Imana rero yaremye amajini mu muriro, irema umuntu mu gitaka, irema inyamaswa mu mazi, irema abamarayika mu rumuri. Amajini ntabwo aboneshwa amaso. Amajini aba ahantu hose hari umuntu, hari ibiremwa. Ashobora kuba ari ahantu hari abantu cyangwa hatari abantu, ushobora gusanga ari mu bihuru, ku gasozi, mu mazi, mu mwobo, mu nzira, aho ariho hose amajini arahaba. Ahantu hose hari umuntu haba amajini, cyane ko aba ataboneshwa amaso. Gusa rero umuntu ashobora gukoresha amajini nubwo ataboneshwa amaso. Hari amajini aboneshwa amaso, ni ukuvuga akorwa n'abantu. Ayo majini akaba aba yararemwe n'abantu cyangwa se yaraguzwe n'abantu. Umuntu rero mu kubona amajini bisabye ko ajya kuyagura. Mu kuyagura, umuntu ashobora kuyagura n'umuntu uyafite. Hari n'abajya kuyatoragura mu marimbi. Nyine ubwo uburyo bwo kuyakuramo ni bwo nabwo wenda tuzaganiraho mukabumenya, uburyo ki bayakuramo n'uburyo ki bayatwara bakageza mu rugo bakajya kuyakoresha. Hari ubusanzwe rero amajini nk'uko twabibonye haremwe n'Imana. Hariho rero n'amajini aremwa n'abantu, bakayakoresha bakayatuma. Ayaremwe n'umuntu rero uyabona ari uko wayaciririye, ari uko wagiye kuyagura, ari uko wayahawe n'uyafite, bikagendana n'amasezerano cyangwa se igihango ugirana n'ayo majini cyangwa se n'uwayaguhaye, aguha instruction cyangwa se amabwiriza n'imikorere yayo. Akenshi rero amajini agira imimaro myinshi mu buzima bwa muntu. Hari abayakoresha baroga abantu bagenzi babo cyangwa se baroga abantu batishimira. Hari abayakoresha bavura, urugero twatanga nk'abapfumu, cyangwa se abaragura, cyangwa se abashika. Twongera tugatanga undi mumaro wayo, ni ukurinda. Ashobora gukoreshwa mu kurinda urugo, mu kurinda umuntu, mu kurinda imirima cyangwa se ibintu runaka, kugira ngo bitaza kwangirika cyangwa se kwangizwa n'umuntu runaka. Gukoresha amajini rero wese aba agomba kuyaha ibintu runaka, ariko mu kuyaha ibintu binyura kenshi na kenshi mu byo twita ibitambo, cyangwa se amaturo. Ibitambo ni igihe utanga ikintu runaka ujya amajini cyangwa se ibigirwamana, ukaba ugitanga ugira ngo
uzagera ku kintu runaka, uzabona ikintu runaka, nibwo rero byitwa igitambo. Naho ituro ryo uritanga ku bintu runaka byamaze gukorwa, byamaze kugerwaho, nibwo mbese n'ishimwe no gushimira ko Imana yakurinze cyangwa se ko wakoze ibintu runaka ukabigeraho. Ibyo nicyo bita ishimwe cyangwa se ituro. Mu bwoko bw'amagini rero, hari amagini akururuka, hari amagini agenda nk'abantu cyangwa se nk'inyamaswa, hakaba n'amagini aguruka mu kirere agira nk'aho agira amababa. Rero amagini ntabwo apfa kuko atagira ubuzima. Hari abashakashatsi bagiye bagaragaza ko amagini ashobora kuba apfa mu guhera nyuma y'imyaka 300, ariko ngira ngo ibyo babishingira ku kuba bashaka kwerekana ko nta muntu ugeze mu myaka 300, kuko asiga bivuze ariko ntabazagaruka ngo avuge ngo ya magini koko yamaze imyaka 300. Urumva rero nta cyakwemeza ko igini runaka rimara imyaka 100 kandi nta muntu urenza imyaka 100 ngo wenda aba yarakurikiranye yaramenye ko rigera igihe rigasaza. Oya, ntagira ubuzima. Ikintu cyose kitagira ubuzima kiba mu mwuka, kigaragara nk'umwuka, ntigipfa kuko ntabwo kiba kibutakaze ubuzima runaka. Hari abavuga ko amagini apfa, ariko njye ntabwo ubumenyi mfite n'ubushakashatsi nakoze, ntabwo nabonye ko amagini yaba apfa, kuko atari ibiremwa by'umwuka, atari ibiremwa by'umuntu bifite ubuzima cyangwa uruhu cyangwa iki, aba ari ibiremwa by'umwuka. Igini rishobora kwigaragaza nk'umuntu ariko ntabwo riba rifite ubuzima nk'ubw'umuntu, ahubwo rishobora kuba ryambitse umuntu mu kanya rikiyambika inyamaswa mu kanya, ukumva ko nyine riba atari umuntu ngo afite ubuzima. Amagini rero ntabwo ari nk'abamarayika, kuko abamarayika bo aho batandukaniye n'amagini, abamarayika ni ibiremwa biba mu ijuru, kandi ni ibiremwa bikora ibyiza gusa. Ni ukuvuga ngo ni ibiremwa by'urumuri. Rero abamarayika ntabwo ari ibiremwa byagomeye Imana, kandi amagini yo ni ibiremwa biba bikora ibibi. Amagini n'amashitani n'amadayimoni ni ibiremwa rero nibyo biremwa byagomeye Imana, bitabana n'Imana. Akamaro k'amagini rero twamaze kubona ko akoreshwa mu kuvura, mu kuroga no kurinda. Imiterere y'amagini n'isura y'amagini, amagini yose aba ashobora gufata cyangwa se kwiha isura ashaka. Ashobora kwiha ishusho y'umuntu, ishusho y'inyamaswa, ishusho y'ibiti, ishusho y'umugore mwiza, ishusho y'umukobwa mwiza, ishusho y'umugabo mwiza, ishusho y'urumuri, ishusho y'umuntu wigaragaza nk'ikirangirire, umuririmbyi abantu bose bakunda. Ishobora kwishyira mu ishusho y'umuririmbyi, ishusho y'igihangange runaka. Amagini mu mikorere yayo rero aba yiteguye gushyira mu bikorwa ibyo uwayatumye ayatumye, nta mpaka, nta kubijyaho inama. Mu gihe cyose hatitawe ahantu ari cyangwa se umuntu ari, hatitaye ku burebure bw'ahantu cyangwa se kuba ari hafi cyangwa se ku masaha cyangwa se ku minota cyangwa ku gihe. Mu mazi ushobora gusangamo amagini, mu muriro ushobora gusangamo amagini, mu mwuka ushobora gusangamo amagini, ku butaka hashobora kubamo amagini, mu mashyamba, mu bihuru, mu mabuye, ku rutare cyangwa ahandi hantu. Amagini ntabwo ahunga umuntu kuko ntatinya umuntu. Amagini rero ntabwo atinya ijwi ry'umuntu cyangwa se ibikangisho by'umuntu, kuko biba aba atari ikiremwa kigaragara ngo yenda nakibona ari bugikubite cyangwa se agire gute. Niyo mpamvu igihe icyo ari cyo cyose uwo ari we wese ashobora gufatwa n'amagini iyo atazi amayeri yo kuyirukana ahantu ari. Amagini rero ntahunga amasezerano, ntabwo ahunga amasengesho y'umuntu ku giti cye, ntabwo ahunga imitongero y'umuntu ku giti cye, ntahunga ibiterane by'abantu cyangwa se amahuriro y'abantu. Ubundi ibyo byose bishobora kuba ukibwira ko amagini yahunze, aba ari hafi aho ngaho arebera ibyo murimo mukora n'uko mubikora, kuko yanga kujya ahantu, yo akabajya hariya akabaseka abantu ibyo barimo, akabasa naho abarebera ntacyo biyatwaye.
Ukora ibintu rero abikora yibwira ko ari buhashe amagini, oya, ahubwo gusa amagini kubera ko abazi uko ateye, imiterere yayo n'imikorere yayo, bashobora kuyirukana cyangwa kuyakoresha bakoresheje imiti runaka ishobora kwirukana amagini akagenda akava ahari akajya ahandi. Rero ibyo bijyana n'amabanga abantu bafite, kandi n'uburyo baganira, bashobora kuganira n'amagini. Ntabwo abagira ibikangisho muri bo, byaba ku munwa cyangwa se uko bigaragaza ku ruhu, bose baba bafite amagini. Oya, amagini ntabwo ari uko umuntu ashobora gutunga amafaranga menshi abeshye. Amagini ntabwo ari uko umuntu ashobora gutunga amafaranga ari uko yishe abantu. Gutunga amagini ntabwo ari uko, ahubwo amagini ni ibikoresho umuntu ashobora gukoresha kugira ngo akore ibintu runaka. Gusa hari n'ushobora kugira amagini amufasha kujya kwiba abantu amafaranga akamuzanira, cyangwa se kujya mu bantu akabavana aho bari baza aho ari, kugira ngo nawe abavanemo inyungu. Ubwo biterwa n'imikoreshereze y'uwo muntu n'imikoranire y'uwo muntu n'amagini. Rero tukaba dufite imiti ivura amagini, amashitani, ibitega, amahembe, ibinyabubasha, ibyo batega abantu n'ibyo baboherereza, ibyo babahuhera n'ibyo babafutera n'ibyo bakora, ibyo ari byo byose tukaba dufite imiti nk'uko muza kuyibona rimwe n'imwe. Ibiti bimwe na bimwe dukoresha mu kuvura amagini mukaba muri rusange ahangaha kuri kino kiganiro cyacu. Mugire amahoro rero n'ibihe byiza. Turakomeza ibiganiro byiza byinshi kandi tubafitiye, kandi dushaka kugira ngo mumenye iyo ikintu kiswe gute, kibaho gite, cyangwa se kivurwa n'iki mu mivurire y'abantu. Murakoze rero, Imana ibishimire kandi ibihe byiza no kuzongera guhura.